Ugabanya imitwe, umuntu yavuga ibintu rero, kandi iyo umuntu avuze ibintu Ahubwo mumbwire, ahubwo mbwira ibyo bintu by'inda za Keve, bimbwire neza, nshaka kubyumva. Man, Keve, siko maze nk'amasaha 300 hano hanze, man, ndi gukomanga umbwira ngo twarimutse. Umuntu atekereza ku masaha 300, amasaha 300, uzi amezi arimo? Yawivuza n'iby'amezi, man. Umaze amezi ukomanga Ahubwo ku rugi. Tuzashake soneri kabisa, kuko ndabona gukomangisha ibipfunsi uzwi intoki zashishutse. Wajya ukora siporo se? Ahubwo abambonye hari hanze bavuze ngo ndi mu Ugakomera. kotera amakofi, uretse ko mpano ndi kumvamo kabisa. Ndi kumva iki? Ndi kumvamo impumuro y'igitsina gore, kandi ubwo usetse Urananiye usetse kandi ndakuzi, buriya ndakuzi pe. Aka ntacyo, ubwo wowe sinzi, nanjye ntacyo numva, nta n'igihari, kandi urabizi usanze hano njyenyine, numvaga naniwe. Uri umunyamanyanga, man, maze kubimenya pe, uri umunyamanyanga ni ukuri. Eri. Wenda ni uko ntigeze mbikubwira, ariko sha. Usanze numvaga naniwe, niyo mpamvu nakinze. Aha urangije uricara? None ari ndyamye. Wari uryamye? Reba izuba rihari, uryamye wambaye ipantaro, isaha, iki byose. Nabyutse, man. Ariko Bo naje naniwe. Wabivugisha ukuri. Nari nambaye umupira gusa ndaryama. So, Nanjye uva uri kugenda mu muhanda, dore mvindi kugenda nadegaje kubera izuba. Ese ko wigize kaboyi muri uyu mujyi, mugire numva bungwaze ese hari ahantu twavuye tumwe twimutse, hari materiyeri twasizeyo, wazajya ukaziza. Reka ngibi ibintu by'ahahise, mbega ibyo bintu nabivuyemo, n'ibisa nabyo byose nabivuyemo, nta nubwo ari byo turi kuvugaho ubu ngubu. Urumva dufite ibyo turi kuganira, ibyo wibigarura, sibyo? None se? Ubwo wakambajije ubwo, kuko njye hari inkuru mfite nkuzaniye. Meze neza. Yeah, koze. Biratandukanye kabisa n'abahaye morale. Hayo mfite morale umusite wose. Na kidasanzwe, lakini nakukumbuye. Gusa nta kidasanzwe kabisa. Nanjye ndagukumbuye. Nifuza ngo nakumbuye umusore kumbura. Yeah, uzaze kudusura ryari se? Iyo byabaye akanya tu nahita mpagera muri wenyine kikobwa. Oya. Uri wenyine, uri wenyine? Aya ntabwo ndi njyenyine, hari abandi turi kumwe mu rugo. Ni bande? Abana baje kudusura na mami na Muhoza. Sabati wabonye ukuntu mami atakizera, abafite kabisa, abafite shida nyinshi kabisa, afite ikibazo kuri kapasa bano kabisa sinzi. Gusa byaba biterwa n'iki ko nzi ko mami nawe agukunda? Nawe arakunda. Iyi mama aragukunda cyane. Arakunda nawe. Twese turagukunda. Wow, ndabikunze cyane. Ese numva ngize nka hero nka 600, 600 ya hero. Byiyongera ku byo ufite se? Ese byongera kabisa, ngezerewe nejezwa nawe kigomba kumva ko nkunda byose cyagikubaye inshuro nyinshi. Okay, ni byiza. Ibyo nibyo wakambajije kuri twazana iby'ahahise. Usigaye ugendana inkuru neza, wabaye kabarankuru, wabaye. Naribohoye, ariko njyewe birazwi igihe naribohoye. Shagire inkuru nyinshi aho ngaho. Umuno kabisa. Inkuru nyinshi ni iz'abadamu. Uko byagenda kose umuhungu hagezemo igitsina gore, kuko njye sindi kubyumva. Banza urwaye akiramo akabombo wivure. None ko urimo guhumurirwa n'ibidahari ngo ugere. Oya, ntabwo ndi guhumurirwa n'ibidahari. Ubundi wariye? Niba uzi ko batetse ubwo nariye. Ese ko wiruka? Mbese nk'umuntu wasigaye mu rugo wakoze iki? Ko wiruka ukata umugezi, ubundi gute wataha utariye? Reka, ntabwo nakase umugi we kumva ndi hariya hepfo hamwe n'umujama wanjye ajya, ntabwo namukubwiye. Iyo ajya guteka rero. Akareka. Numvaga naniwe, umutwe undyande, stress. Ahubwo hari ahantu mvuye, umujama wanjye. Ariko iyo ni phone yanjye se irimo isona? Anasanga ka gafone gatoya, sinzi ahantu nagashyize. Nimba mwibwira by'umujama wanjye, nagezeyo ewana nsanga afite sister we wa danger. Akifone mfite hano nayo ni kimwe, ntabwo namenya n'urayitaye ngo uvuye gusura nk'umujama, ngo bigenda bite? Ni umutipe Hari akazi twiganye. gashyashya se? Wapi, ni umujama ubwo twiganye. Mwana, afite sister we, ewana ni akamisi kabisa. Nakubujije ibintu by'abakobwa. So usibye nkunda uteye neza, amaso meza, taille française, ebana ebyenge, amaguru meza, utunwa eminwa eminwa. Ni byiza, sorry. Useka neza, ugenda neza. Sorry gato, ndaje. Sorry gato, ndaje nkuvugishe, ntukupe. Hello. Nari ngiye gato, naheze ngo nimba muje, none n'abana bakomangaga. Aya ntabwo bishoboka, nuko nahize ngo ni mami. Reka ngusabe occasion. Ngusabe occasion. Nagira ngo tugiye kuzirikana muri iyi summer period, muri iki gihe cya impeshyi, gituma ibona niko impano itangaje byose byari kubanza byose. Nta kibazo, uzaze tuzagenda. Ufite amatsiko yo kumenya iyo cadeau, itejo iyo cadeau yo kukuhereza, kuko nta curiosité, ndavuga ifite amatsiko yo kumenya inshuti yawe tonton niko tonton. Nawe tuba ndabizi. Ifite amatsiko yo kugira yo kumenya impano kazoza guha ese ku mazi kenshi. Tuzajyayo. Mu bwato. Yiga ngo ureke, naribi wakoze kumpamagara, tuzasubira ubutaha. Bye bye. Nibyo nakubwiraga nyine man, iby'uwo mujama wanjye afite sister we, ewana ni akamisi bya hatari. Ahubwo uzi ikintu cyantunguye? Nashakaga kumuzana imibare 10 bya bindi byanjye, ahita ambwira ngo Rimwe nakubujije. Ahita ambwira ngo baby, ngo ni chéri wa Kevin, ngo aramukunda bya hatari, ngo ku buryo ngo yamubwira no mu bitaro. Kandi uwo Kevin bambwiye company akoramo. Kevin ariko Akorera nta ni weho, nta wundi. Bakebe baritirana se? Ayo manyanga yawe. Ntabwo muzi. Uretse ko ushaka nubwo ibintu byose wenda ndi kukubwira ugaca hirya no hino. Ese None hano hari mva mutuma akantu wajya kunzanira amazi. Kevin man, jya ugabanya imitwe. Umuntu yavuga ibintu rero, kandi iyo umuntu avuze ibintu Ahubwo mumbwire, ahubwo mbwira ibyo bintu by'inda za Keve, bimbwire neza, nshaka kubyumva. Yajyaga yigiraho umwere, ngaho nanjye mubimbwire, noneho nshaka kubyumva. Se wowe. Keve, wari uri kumbwira ngo iki? Ngo nta bakobwa bazana n'ibiki n'ibiki. Nkeneye ko mubibwira neza nanjye nkabyumva noneho. Abagore bose muri kimwe. Kwanza eri nkeneye akanya, mwese musohoke. Oya, njye ntabwo ndasohoka mutansobanurira iby'uwo mukobwa. Nkeneye kumenya uwo mukobwa ninde. Nkeneye akanya mwese musohoke. None se Kevin, Eh. nabivugaga navugaga rwose Njyewe munsobanurire. Ukanyima ko mvuga, kumva hari icyo uri gutsimba. Ah bro, We. ariko hari inkuru utansoreje. Iyihe nkuru? Kubera ubwo tuganira, ntabwo wambwiye neza ku makuru ajyanye na mama. Nabonye uriya munsi urokoka sha, ntabwo nabyongera. Ibyo wamenye byari ibyo, birahagije. Usiko wari umfiriye mu maboko. Ariko ubu umeze neza. Oya, So ibyo reka ubibona? tubyihorere. Gusa iby'ingenzi byari biriya, n'ubundi ibindi biri inyuma nibyo gusubiza inyuma. Menya biriya nta kibazo, nta kintu bitwaye. Oya. Ahubwo nyibwirira. None se wowe na Kevin byaje kugenda bite? Byarangiye kuriya nyine, kuva namufatana n'umukobwa mu buriri. Wamwikuyemo Kevin? Oya, mbwiza ukuri. Sari ibirenze rega, yaranambabaje. Ntabwo yaba ari wowe uri kubivuga. Wikuyemo Kevin urabishobora? Akira. Gusa nyine ese nta nubwo waje mubwire neza? Se wasanze baryamanye, bari kuganira, byari bimeze bite? Ntabyihorere, ni inkuru ndende. Naragiye nsanga umukobwa aryamye gutya nyine ku murongo. Ya, sasa ikibazo cyawe ni kimwe. Oh, maze 2 semaines, ibyumweru 2 byose nta raporo. Raporo irahari, mfite akarikodi nafashe nyine, kandi niyo naguhamagaye. Akarikodi? Eh. Ico ni kimwe. Eh. Hanyuma mouvement zikorerwa hano, ni bande bagera hano, bavugana ibiki, byose biri muri iyo record? Byose birahari, ariko nyine umuntu uri gukeka nyine cyane nyine. Uretse gatoya, batangiye kunkeka. We, ntabwo ari bo, ntabwo baba baketse ko baguketse, ntabwo naguhamagara. Kumva amajwi y'abana hanze. Abo ni abana bato bakunda gukina agapira nyine bisanzwe, bimwe by'abana bakina agapira, abandi bakina saye, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine. Ya, narakubwiye uzajya umpamagaza hari umutekano uri kiriya, sibyo? Hari umutekano muzima. Eh. Uze tumpere. Umutekano nyine urumva ni n'abana bari gukina agasaye, ariko nyine nabo bakina Sasa agasaye. nipe iyo record. Agapira. Mpa iyo record, mpa iyo record. Record ndekera kuki? Eba, niko na telefone ikibazo, ariko ntabwo nagenda na record ntaramanza kuyiplayinga unundi si ibivugwa mu nibiki. Wasanga umpaye zimwe z'abana bagira ngo ngagatama ka Yezu cyangwa se ukeci Reka abakire, urabizi hari igihe gutya urabona ko inzu ni iy'abakire, amakamera, urabizi ibintu byateye imbere, amakamera usanga harimo mu nzu nyine. Achana matatizo, wananihereza. Ujye uvuga mu Kinyarwanda, ariko ujye uva mu Kinyarwanda, ntabwo muri kumva ngo bya matatizo, ntabwo muri kumva neza. Uva mu Kinyarwanda mbyumve neza. Ntabwo, kwanza reka mbikore ntabwo. Ariko nawe nyitepeshaho gakabya. Mba ngomba guteka, dore nasanze bameze gutya, urumva? Amureba nk'uko nkureba. Abamuretse gato. Noneho mbaza ngo yari yambaye umwenda ushyikaye, yari yambaye akantu gashyikano, ibi byose bigaragara. Iryo ni ishyari. Ndetse nimba utazi kwambara urugendo ugendere. Alright, baranasomanye. Ariko hari ikintu ngiye numva utagakwiye gutindaho. Yego, wenda bishobora kuba byarabaye, ariko uzi ko n'inshuti zisigaye zisomana. Inshuti zisomana? Yes, na Yesu baramusomaga rega. Ntabwo uzi ko Yuda yamusomye? Inshuti zisomana kuri noneho nyine gusomana gutya ntibisanzwe. Njye nasanze bari kuryana iminwa, ibyo nkubwira, umwe aryamye ku wundi. Mu cyumba cyangwa muri salo? Ah, bro, ubundi wajya unyumva. Oya, Bari bari mu cyumba. Eh, akantu ko mu cyumba Wabigize ko rero utuntu noneho- toto. Akantu ko mu cyumba ko noneho ndumva haranahiye. Gusa nyine uriya mujama mwihore n'ubundi. Ubundi bajya bavuga ngo chéri wawe nta hantu yajya, kubera ko chéri wawe ari chéri wawe, nta muntu wamutwara mupowe. Gusa nyine biragoye. Biragoye, ariko nyine ugomba kubyakira kandi uzabona undi. Mva, Keve ndamukunda, ako nyine ibintu yakoze. Urambwiye ko wamwikuyemo nawe nabyo wari umaze kumva ko wikuyemo Keve, ahubwo uvuga ngo Ntabwo byaba uwo ni burundu. umujinya, ni umujinya n'ibikomere wenda by'uko wamusanganye n'undi mukobwa, gusa ntabwo uramwikuramo. Namwikuyemo nako. Hanyuma ko tuvugana se nkumva Keve, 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 hari n'igihe maze mba numva byananiye n'ishyari. Iyi ngo Ni ukuri pe. Ntabwo byakibura. Se nta muhungu nta Erega miti tumaze yaguhaye. igihe dukundana. Niko nta muhungu nta miti yaguhaye? Imiti se? Nanjye hano ubwo njya ntekereza ko ihari, ariko kugeza ubu ntayo. Amatatizo ni ibiki nahumvishe neza? Ibibazo. Ibibazo. Ibibazo, problème cyangwa impamvu. Nyine ikibazo gihari ni ikintu kimwe. Hano agize ngo hano hari kamera, hano hari kamera, hano hari ikintu, usanga wenda nayipureyinze bese bayumva nyine. Wowe. Ufite record cyangwa urimo kunkinisha? Ese urumva ntabwo Ntugakine na bayikire. Urumva nta kintu n'umukire se, urumva nta kintu n'umuntu ungaburira. Okay, sasa raporo ya buri kimwe cyose banzu wari wayi bite? Yagenze gute? Kiriya cyane ko karimo kibesha kigizeye ubwoba. Kadogo, where are you? Uko wapi sasa? Kichana kabisa. Kugira ngo se mba ndi kureba ko hanze nta muntu wanjye. Rega. Urashaka kuzangambanira? Rega ashobora kuza akadusanga turi turi kureba ibyo video, ndi kubwaza video usanga kandi bihita bigaragara imbere. Nipe telefone yawe kwanza tuone. Upurenge iyo record hanyuma ubone kuyimuhereza. Urayipira ngeze nko mu rugo nusi urumva rega. Uramutse umereye udutente twaye bana. Wewe ntabwo nakubita, ndumva nakubeshya rega. Ugakine n'abakiri. Usubiyemo kabisa. Oya. Ugakine ugakine n'abakiri. Sasa ni playinga yo.